ஆனா அந்த இடத்துல Si umuvandimwe wawe wamubwiye uko bimeze? என்ன? Eh boss, muri iriya shyamba rero twari twibagiwe kukubwira harimo ikibazo. Ikihe kibazo? Ndagira ngo wumve amagambo. Ririya shyamba nubwo tukubwiye ngo harimo zahabu, wagenda ugacukura, ikibazo kirimo kihe? இடத்துல அதாவது இந்த Muri ako gace, Kadapavanam sir அங்க muri iryo shyamba bita Kadamba, வாழ்ந்துட்டு வராங்க. Hari abantu bamaze ibinyejana byinshi bahatuye, ibisekuruza byinshi, imiryango isaga 100 cyangwa iry'itanu. இருந்து நம்மளால Mu gihe சின்ன நல்ல bakihatuye, nta n'ibuye na rimwe wakura muri iryo shyamba. நம்ம அரசாங்கமே Kandi si ibyo gusa, வாங்க leta yagerageje gukura abo bantu babasangwa butaka muri iryo shyamba bajya gutura mu bibaya. போயிட்டாங்க. Baranze, baravuga ati: "Twe ntabwo tujya gutura mu mijyi, ntabwo dushaka mutwubakire, tuzibera mu ishyamba mpaka barashe." அவங்க இறங்கவும் மாட்டாங்க. Bivuze ngo ntabwo wapfa kubumvisha ngo ujye muri iryo shyamba. Kandi muri iryo shyamba ngo mu gihe bagihari nta nubwo watoragura ibuye risanzwe, usibye kuvuga ngo uracukura ukure zahabu mu butaka. Oya, n'ibuye risanzwe nyine ngo bararikwaka. Hey! Mukire yumva abatindi bagiye kumufata ku nda. Wapi wana, si abasangwa se baho, dutangire projet wana, abo baginga se bamfata ku gifu. Mukire yumvisha batamufata ku nda. Saa tugaruke hano, umusore ari mu nzira agenda, ari mu ishyamba yitwa Kadamba, n'ishyamba ryitwa Kadamba. Kakuba kaje kamukurikiye ni ka kobwa bakita aka kazi kamukurikiye. இப்ப எதுக்குடி காடு அதிர்ற மாதிரி அலற? Wa muginga, kuki usakuza nkaho hari umutingito ubaye? கூப்பிட்டா கோச்சுக்கிற? Hasi kuki undakarira ngo uhamagaye nitonze? இல்ல. Ubwo unyituriye ukiri ukuru, nawe uri urakavubi, sibyo? அதான் சொல்றேன் என் பின்னாடி வராதன்னு. Nakwiyamye ryari kunyiruka inyuma wa mukobwa we? பின்னாடி எதுக்கு? Nunyemerera ko tuzabana, nzarekeraho kwiruka inyuma. Abagabo barabuze. Bakiri aho babona inzoka imbere yabo. Wabonye dore n'inzoka zikurusha akazi kose zishinzwe. Ni hano mu ishyamba, ubu nyine ni abahigi bari aho bibera mu ishyamba b'ibigoryi bitize biri aho. பண்ணதுன்னு தெரியலையா? சொன்னியானா? Ngaho mbwira icyo ziri gukora. சும்மா சொன்னியா? Nkangura ariko nyine, mbwira. Karashika ukora ibiki wa muginga we? Mwarahagurukiwe nimutitonda. Karashika ziri aha hanze mu Buhinde aha. டேய் நில்றா. Uretse ariko, tegereza, tegereza hakuno. Sore kugera hano asanga ba rushimusi bamwe baza bakica inzovu bagatwara amahembe. Aba nibo abashaka sasira ishyamba ry'iwabo ry'abakura. Buretse, buretse gato, amaraso atagutarukira yakoze ibaba. Uretse nkwereke ikinga baza ku mahembe y'inzovu. Buriya bishe inzovu bakazikuraho amahembe. Ihembe ry'inzovu ni imari. Kumena ibya bigoryi byoherezwa n'umupolisi akabibwira ati: "Mwe mujye mugenda wana, sinjye ukora iki, ukora iperereza." Se si imbere y'ibigoryi kure inyuma abona impfundiko nk'iya Yannick Mukunzi. Bica ishene, muhagarare. Kagabo gafite impfundiko ni nk'iya Yannick Mukunzi.